Muhawenayo Gad ari we ushobora kubanza mu izamu, mutima wa defense ukajyamo Clement na Yunusu, kuri kabiri akaba ashobora gukina Serumogo Ale Omar, agakina na kuri gatatu na Niyomugabo Claude, gatandatu agakinaho Ngabonziza Pacifique, agakina na Ruboneka ndetse na Muhire Keve. Uruhande rumwe rugacaho Gilbert Mugisha, urundi ruhande rugacaho Tuyisenge. Abdelaziz, noneho Tuyisenge Arsene Akataka. akataka. Ngira ngo yaba ariyo imyanya ishobora guhinduka, wenda ni nko kuvuga ngo Abdelaziz na kubera ko atamenyereye bashobora kujyamo Dushimimana Olivier kuri uriya ruhande rwe rw'iburyo, hanyuma na Tuyisenge Arsene Tuguma ashobora kubanza kwataka cyangwa hakabanzaho Mbonye Umwami Tayibu. Ya, ugerekereje kureba Axel nka line up, nk'umuntu warebye imyitozo uzi n'Amavubi, reka yose tuyigarukeho neza. Mu bazamu dufite, umuzamu Gadi niwe umaze kugira akantu ko guhamagarwamo muri iyi minsi ishize, nubwo adakina. Amaze kugira ama call-up muri ekipe nkuru nubwo adakina, ariko kame muri ekipe ye ya Gorilla ni umuzamu ubanzamo. Icyo nacyo tukibuke. Ikipe idahagaze nabi, Gorilla se yabura mu makipe ubu ngubu atanu ya mbere? Ugira ngo muri ibi bihe ni ikipe ihagaze neza. Mwanya twavuga ntiri ku mwanya wa gatatu. So ntabwo rero wavuga yuko ari umuzamu mubi. Defense centrale ya APR kuyigarura, nubwo yego bamaze match navuga nk'enye, eshanu badakinana, kubera ko Yunus yagiye kuri bench, ariko Yunus na Clement Kamem bagira partnership kurenza uko wavuga ngo ngiye kuzana Buregeya ndebe mu partner, ngo Clement we ntavamo muri senior, muri equipe eshanu. Hasigara gusa kureba ngo ninde bakinana neza. So ntekereza ko ari na kimwe mu bintu byahise gituma bazana Yunus. Byarashobokaga wenda ko bari bukore n'indi partnership, ariko igihe ni gito. Naho ngo igihe kitangana n'icyumweru ntiwajya kwiga imihagarare y'abadefanseri. Buriya abadefanseri centrale hari ukuntu uhagarara, umwe asa n'uwihengekeye iburyo, undi ibumoso, bareba amaguru, umwe akinisha neza bakanumvikana. Biriya twita ngo umwe arajya gufata umwataka, undi asigare amukuvure, ibyo biba bimaze igihe abantu babyubakana. Kubyigisha rero mu gihe cy'iminsi ngahe ngo aragerageza undi, ntekereza ko byaba ari amakosa. Abadefanseri centrale bo simbagarukaho nako, abo ku ruhande barumvikana, baranazwi. Médiane yacu, Pacifique ni umukinnyi, niba munabyibuka match ya Djibouti ya kabiri. Ya Djibouti ya kabiri. Yego. Nibwo yamwongeyemo, kandi umutoza mukuru, nubwo adahari ubu, ariko yasize rwose abimpressionnye bose, kuko ni umusore ubona ko akina icyo twita six solo mu mupira, ntabwo ahagarara kuri nimero 6 wenyine, akaribera nimero 8 na nimero 10 bagakinira imbere ye. Ibyo rero biterwa n'iki? Biterwa n'uko akenshi agira discipline tactique, akinira hariya mu kiziga kigabanyamo ikibuga kabiri, bikafasha abandi bagenzi be noneho guhera kuri icyo gice nyine cyinjira mu rubuga rwa adversaire, ugiye mu kibuga cya adversaire, gutangira kuzamuka bajyana imipira. Ikindi, ni umusore uri ufite taille nziza, ni umusore muremure. Cyane. Ushobora kuba yaganya ama duel yo mu kirere. Byanze bikunze Sudani y'Epfo bagomba kuba bafite abasore barebare, kuko niko imibiri yabo imera. Ikindi, physically ni umusore ubona ukomeye, aracyari muto, aracyafite imbaraga sebo yafasha. Ruboneka na Muhire bose kuri travail yabo idasanzwe, work rate iri hejuru, plus créativité, ni abasore babiri bashobora kurema uburyo. Muhire Kevin amaze kurema assist 8 muri Rayon Sport. Ruboneka atera imipira y'imiterekano muri APR, hari n'iyaherutse gutera rwose ibiri yagiye yesha APR ibitego. So hasigara rero Arsene nka nimero 9, rutayizamu ubikinnye muri APR muri match ebyiri zishize, anabona n'ibitego, wenda yaba impamvu yo kumwizera, cyangwa se Tayiba umaze igihe ahakina impande nk'uko yanazigarutseho n'ubundi, nka Barafinda waramenyerewe. Hasigara kwibaza urundi ruhande gusa, icyemezo umutoza azarufataho. Amavubi tuyifuriza intsinzi, ariko njye numva rwose line up igororotse uko Axel ayitubwiye. Urakoze cyane, reka.